Wambaye Jackie, Charles Letier, ndabashuhuje, nagira ngo mutuganirize ku by'iyi centre yanyu. Centre yitwa Jacquinez Beauty Center, tukaba turi kuri Chaussée de Waterloo 649 à la bascule, donc à XL, nous turi entre XL na U-Club. Donc iyi centre ukuntu rero byanjemo kwikora, ngo nashatse kwikorera kuko gukorera umuntu numvaga bimvuna kandi nsanga nta bintu binyeteresa cyane nakoraga kiga ndabyimenyereza njya neza ku isoko yaho aho biva niho nagiye kabisa inverse brush cut noneho ubwo mbirangije ndavuga afuko mfungura salon no nkajya mbikora ubwo ndavuga se mfungura salon y'inzara ntabyo gukora umubiri nabyo nzashiramo none nibwo utangura gukora amaformation ya cryotherapie na chromotherapie. La cryotherapie dukora ibintu tutsike ya amessissement, raffermissement, rajeunissement, tushobora gukora umubiri wose, donc visage et le corps. Ça marche pour tout le monde, que ce soit les hommes, que ce soit les femmes. La cryotherapie c'est par le froid. Donc la chromothérapie c'est par la lumière. Donc la chromothérapie il a quoi là? Amincissement, raffermissement, rajeunissement. Aussi bien quoi, il a aussi tout, il travaille aussi tout problème physique, émotionnel et psychique. Donc avant nous, on va fêter un stress, un moment où il y a besoin, turayikuraho les végétules ivanaho 80% ibyo ni ibintu maze kwibonera nakoze kubakiriya mfite donc ntago ari ibintu mvuga hejuru gusa noneho ibyo noneho cryo igakora nyine ibyo rakromo ikarushaho donc wiza kuri physique psychique émotionnelle aussi mukorana mute rero n'umugabo wawe Charles. Donc il occupe tout ce qui est administratif, comptable, cyangwa publicité. Nagira ngo mbabaze ku bafite uruhu rw'abirabura, abanyarwanda, abanyafurika muri rusange. Iyo baje hano ari abagabo cyangwa abagore mufite mubaha izihe serivisi. Umunyafurika dukunze kumuha les soins visage ama produits de koresha ava Monaco akora neza visage noneho umuntu akisanta neza au point de vue moral et physique yavuye hano ava hano yishimye kuko résultats ziboneka service donc ari soins visage hari no gukora inzara cyangwa pedicure cyangwa massage cyangwa se maquillage permanent, il me décora des pigmentations, des poils à poils. Mon nom a créé un bassin, mon corps a refoutingué à l'isaoué. Juste que ça donne plus naturel qu'artificiel. Donc, de Tangira, mon dit on dort, ça y est. Tu vois, l'Andisa, le Mokoroba, 18h30. Voilà. Ariko dukorera rero kuri rendez-vous umuntu ashobora kwinjira ubwo atenda nkorera ibi keretse agize imana hari umwanya ariko kenshi na kenshi dukorera kuri rendez-vous. Iyi centre kwa ko mukora ibintu bijyanye n'ubuzima ni byemewe n'amategeko y'ubuganga cyangwa se mubikora gute abantu bakunze kuhimbaza cyane donc twe ibyo dukora soin tout ce qui est soin esthétique ntabwo ari soin médicale cyangwa iki ni soin esthétique donc biremewe birazwi nta muntu yaza agapfa gushinga ikintu hangaha haba amakontrole benshi ntabwo twabikora rero ibintu byose dukora biri ku murongo ibintu rero narabyigiye nagiye ahantu henshi mbikurikirana twagiye mu Butaliyano tujya mu Marbella donc aho hose nkurikirana ku formation haje ikintu gishasha baraduhamagara nanone tukagenda chakane buri gihe ubundi tujyayo ça dépend niba bizabera ubu ntabwo tuzaho bizabera ariko bitezwa kuba chakane tuzo kugenda dukurikiye uko nouveau technologie igenda ikomeza donc hari n'abantu benshi batuzi irazwi cyane turi muri magazine abakunze gusoma Le Together n'ibindi bitabo byinshi cyane iki gikorwa cyanyu wowe
n'umugabo wawe mwaba muteganya no kugikorera ahandi hatari mu Bubiligi? Urakoze cyane ku icyo kibazo mbajije. No mu mishinga afite ikintu nifuza cyane ni umushinga wo kuzawujyana iwacu mu Rwanda. Noneho nabo nkabereka ibyo nkorera hanze kandi bizabafasha mu buzima bwabo. Nkigisha bamwe na bamwe babishaka kubyiga, nkabaha n'amaproduit meza atari amaproduit bapfa kugura aho babonye. Nkatanga n'akazi, ibyo byo ni normal. Ni ifunguro umushinga heza ufungura ishuri abantu bakiga, ngaha n'abantu bakazi. Wambaye na Charles ndabashimiye kubwo iki kiganiro, nagira ngo mbifurize ibihe byiza birangiza umwaka. Urakoze cyane Karirima kuba waje ukaza kutukorera promotion. Turishimye, twizere ko abantu twababwiye ibyo bumva bashobora kuzakora umwaka cyangwa se umwaka utaha. Nous te remercions d'être venu faire la présentation de notre institut. Je crois que les Rwandaises et les Rwandais qui viendront nous rendre visite suite à ce reportage seront enchantés de l'accueil qu'ils vont recevoir et des soins qui leur seront prodigués.